そう感じにもしみらおちゃいねみたいな。あらねどうもどうりエモーショナル。いつにちこがちざろなこわらんじれもうずまそう。え、elle a été toujours là pour moi。kanji ouais ali ni gaongai ali komu utobwanje nago nabivugaho ariko cyo navuga nuko muri ubwo buzima nyine bitekereza ko shadari umuntu nyine akuza ryohewe ari impamvu akubona amafoto meza ibintu no zimpamvu abantu babyumva nuko babona ko ndyoshye ya bon ibyo bintu n'umuntu wiremamo ikintu runaka you know so na mpamvu yo guhora uri triste kuko ngo waciye mu kintu runaka no ya la hari aruzima bwiza hanze hari abantu beza hanze so nahuye nari na gahongayire la été là pour moi ouais et puis numvise ari ibyishimo kuri njyewe so na mpamvu yo kwiheba na mpamvu yo kumva ko hari akantu abanyarwanda bajya bavuga mu mugani ngo aho yaciye bla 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 voilà bijya bigaruka ukumva ukumbuye medi ku buryo ça dit vous. Springe, diamant, dis à lui qu'on compte grand quoi. Ah, mon ex. À tout mes naïvanga, ça dit bon. Mon ex. Donc, c'est une maladie à mon ouïe, c'est mon condamnation. Eh, quoi, mon ex. Oui, on a une maladie. Une maladie. Au bon goût. Haru Harry Tiangwa. Take it easy. Ijamburinge. Ego. Lika Store ni Kuruyenzi Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza imiti TV nizere yuko umeze fresh aho uri hatandukanye ku isi nizere yuko ibintu ari amahoro nzi neza ko umutureba mutari mu Rwanda gusa harabari mu bindi bihugu harabari muri diaspora nyarwanda by'umwihariko abumva ikinyarwanda ubwo n'abanyarwanda n'abatari abanyarwanda Jewe nicaye ahitwa Norvège hano yitwa hehe neza neza Shadi hano muri iyi nyubako luxury apartments voilà wa bossi Manu Manu na hantu ha fresh ku bantu bakora ubukwe niki niki bona babwira iki kumwe na Shadi Shadibu haciyemo igihe tugiranye nawe ikiganiro twagarutse kuri business yari yatangije icyo gihe n'ubu biracyahari n'ubu wenda benshi atakibona love on the plate akababizi barabizi karagakonse gutekereza kabisa n'amavubi atsinda uti noneho ubu ni love on the bed yes ni Shadi ambabazi cyangwa se Shadibu ni iryo zina rizwi cyane kuri social media naryo rimugaburira kugeza uyu munsi turaza kuganira byinshi Shadi tangira upepe abantu ugira gutya Salut. Muramubona Shadi arasa neza. Urabona ko yambaye nk'umuntu wambariye weekend. Yes. Aha. Aha. Muramubona Shadi. Yego, numwe mu bakobwa muri uru Rwanda bamamaza ikina kwamamarije icyo ari cyo cyose. Ni hejuru, hejuru, hejuru. Kubicu, kubicu, kubicu. Muramubona ari kumwe na ka blog, numwe mu ba brand ambassadors b'iki kinyobwa n'izindi products abazana iki kinyobwa mu Rwanda. Ibindi bi Abanub yego nashaka kubigira kugira ngo brand ambassador kubera ko icyo ni babihaye icyo ni kuri coffee ya Shadi anwa kuri ka block nzi neza ko nko Bruce Miller dakunda kubivuga ni ikinyobwa ntabwo ari inzoga ikinyobwa gisindisha eh gisembuye neza tatera hangover c'est ça aha Shadi umeze neza cyane niko ubona nibyo cyahisemo gufunga gutya imisatsi ni hairstyle tugomba guhindura look Ninde wagufungiye ni wowe ni sisi ninde na numuntu za numu kwa coiffeur wanje witwa Eugene numuntu zitu twimisatsi yabana arakubita kimanuki eh urabona ko Shadi asa neza Shadi nari mvuze ko uri umwe mu bantu bamamaza hano mu Rwanda bikagera aho bigomba kugera ndakubeshyeye oya ntabwo mbeshye ibanga ryabaye irihe rero watangiye gukorera nabonye contrat sinye mu kanya turaje tuyijyeho ni ibintu bikomeye cyane
juste social media zigatuma umuntu yaka akamera neza ngutya kwa Shadi eh no gukora ibintu kunze iyo ukunze ibintu urabyishimira and then bikaguha resultat fin de fin ni birakwinjiriza nkuko mubona nyine nkuko yibonye ikunjiriza kubera iki nakoze ibintu nkunze okay Shadi yakoze ibintu nakunze niyo mpamvu nyine ariwe mukobwa wa mbere niwe munyarwanda wa mbere ufite aba followers benshi kuri Instagram yes niba ushidikanya jyaho urebe account ye iri verified reka mwamamaze no gatanu Shadi mwaka utangiye neza alhamdulillah fakwa mumeka nkabagenda ndashimira imana kabisa kontrazira simwa umunsi ku munsi yes ariko ibyo ntaga bari ngombwa cyane mfa kugihumeka nakibasha kubisinya icyo kintu cya mbere kuko hari benshi bafite kashi baciyo yes ibanga ryabaye irihe rero kugira ngo iki kigo ugiye kutubwira gifata umwanzuro wo gusinyisha Shadi kikamuha amafaranga ngana kuri bigiye kutubwira so abantu ntagari bwo bwa mbere navuga ko ngiye gukorana nabo twara nakoranye before twakoranye XO tunakorana na Brock ariko navuga ko yari contrat igiye kirekire so bitewe n'imikorere yanjye babonye ko nkwiriye ibintu byinshi so nkwiriye igihe kirekire so niyo mpamvu nyine nanyaje miliyoni 54 ku muntu witwa Shadi mu gihe cy'umwaka umwe ni ibintu bikaze cyane wowe byakiriye gute rero ni ibintu nishimiye cyane nishema cyane kuko bizamfasha byinshi mu ma projet yanjye ya hejo hazaza so kuri njye ntabwo nshobora kukubwira uburyo byishimiye actually turi kuvugana narangije kwishima emosiyo zabaye nyinshi emosiyo ahubwo ziri kugabanyuka kazi like for real saba ntabwo nshobora kukubwira ngo ubyumve ya at least ndi kumva ko ari ahantu ndi kugana bitewe n'ahantu natangiriye ntabwo nari nzi ko ibintu bizangeza ahantu runaka but now look at me Shadi I'm proud of me je suis fier de moi yasinye contrat mu gihe cy'umwaka umwe agiye kuba brand ambassador w'iki kigo nk'uko abyivugiye ni contrat nziza iryoshye ku munyarwanda kazi nka Shadi hanyuma Shadi dusubira inyuma hari benshi batabirivingagamo Shadi nk'umuntu wakora ibintu nk'ibi ngibi oui ndabizi ko benshi batigeze bagira icyo kizere bose ba ntabwo bigeze ntabwo bigeze banyizera ntabwo bigeze bizera ko umuntu wese ashobora kugera runaka aticaye muri office atagiye muri studio atagiye gukina film iyo mind y'abantu ihari ariko buri muntu wese agira impano yiwe so nanjye bumve ko nanjye yari impano yanjye basi bamfata ukuboko niba kurwanya niba guca intege niba hanca intege njye wafayitinze kugira ngo njye atis nabo bishimiye ahantu ngeze nabo bari kubona umusaruro so nabari umuntu banjye n'abandi bose bumve ko atari ikintu kibi ndimo nkuko babivuga abumva ngo ndi kwigurisha bari benshi bazi ko Shadi yigurisha so no c'est pas ça papi ndi kugurisha ibintu nkunze ibintu nkora nkunze so ibi byo kwamamaza nimba ari a part de moi alors ni ukuvuga ko ni ibintu nkunze nabo bagomba kubyemera ko ni part y'akazi ntabwo ari ibintu byoroshye byo kubyuka ngo ujye muri photoshoot kwamamaza ibintu gukreye ikintu runaka cyo kwamamaza ibintu par exemple ya tel
ukamamaza Airtel just like that urumva bakagufata nuko babonye ko shoboye so wumve ko akazi ntago ari ukujya gukina football or kwicara muri office ukajya kuri computer hari uburyo bwinshi bwo kugukorera bwinshi cyane yes Shadi mu bantu nagiye nganira nabo nyuma yuko namenye histoire yawe ubushize udusharinga uko wakuze uko wazamutse uko wahutumye ibintu bibaho harimo Aline Gahongayire yarambwiye ati giye nzi Shadi hari benshi bamucira urubanza hari benshi bavuga mu buryo butandukanye mu buryo bugamije kumukasa no kumuca intege ati giye muzi akura muzi abyara muzi ari uyu nguyu umubona bati abamucira urubanza ushobora gusanga mu ijuru abatanzemo yarabivuze mu buto bwawe Shadi ushobora kuba utaragize ubuto buryoshye nk'uko wenda bamwe baba babitekereza byagenze gute kugira ngo ufighting kwa kundi ukunda kubivuga igihe narafightinze kugira ngeze hano ntabwo nshobora kuvuga ubuto bwanjye ariko mu bintu nzi nshobora kuvuga ni uko Aline yambaye iruhande rwanjye yabaye nka mama wanjye so kandi nshimira cyane ndi umuntu uri emosiyoneli bitewe n'igikorwa cyiza runaka warangire mu buzima so elle a été toujours là pour moi kandi Aline Gahongayire ariko mu buto bwanjye ntabwo nabivugaho ariko icyo navuga ni uko muri ubwo buzima nyine benshi batekereza ko Shadi ari umuntu nyine wakuze aryohewe ari yo mpamvu akubona amafoto meza izi mpamvu abantu babyumva ni uko babona ko ndyoshye ibyo bintu ni umuntu wiremamo ikintu runaka so nta mpamvu yo guhora uri triste kuko ngo waciye mu kintu runaka hari ubuzima bwiza hanze hari abantu beza hanze so nawe nari na Gahongayire laite la pomo numvise ari ibyishimo kuri njyewe so nta mpamvu yo kwiheba nta mpamvu yo kumva ko nubwo waciye mu buzima bubi ari le fin du monde no hari izuba hanze ricana hari urumuri hanze so ngomba kujya hanze mpana kuguma mu mwijima uravuga kuri Aline Gahongayire emosiyo zikagufata cyane Shadi ashobora kuba ari umuntu ufite igisobanuro gikomeye ku buzima bwawe hari benshi bafite nuko ndi umuntu uri emosiyone hari benshi hari benshi mbanumva nshobora gushimira ariko ntabwo ari ngombwa Aline ni uko uba umuvuze kandi Shadi hari benshi bacira rero Aline Gahongayire imanza bavuga bati ntashobotse ujye ubibona byinshi ariko we abica hejuru akavuga ati ngewe nizeye Imana ni iki wababwira barimo barakureba none aha ngaha hari abacimanza muri rusange n'abarucira Gahongayire ikintu nababwira nyine ni uko nta kintu bamukora kuko icyiza bavuze ni uko yizera Imana so umuntu wese wizera Imana kumugeraho ntabwo ari ibintu byoroshye so icyo bakora cyose as long as yizera Imana njyewe nta kintu nabivugaho ariko hano hanze abantu baca imanza Shadi baca imanza ariko iyo wizera Imana erega ntabwo yizera abantu wavuze ko yizera Imana so mu gihe ufite icyo cyizere cy'Imana abantu nta kintu biba bikubwiye baravuga nyine baruha bakarekera na Shadi ni benshi bamuvuga kuri Twitter hasigaye iminsi none amaze iminsi haba hahiye iyo ubonye bakuvuze hano bavuze donc ukora iki ujya mu gitandukarira ubigenza gusa mu gitandukarira kubera ko abantu bavumvuze donc ndimo ndaza kereka umuntu yanyinye ibyo kurya niho najya mu gitandukarira mana inzara ni iryana for real so umuntu rero kuvuga ngo kuko ngo wakoze ikintu runaka ngo ukajya mu gitanda waba uri so stupid ahubwo uwo muntu wakuvuze abagira ngo ukore icyo kintu erega parfois abantu bakuvuga icyo kintu ibintu bibi
nubwo abantu bavuga ngo ni ibintu binini ari giye bikuha motivation yo gukora ikintu cyangwa yes njye buriya bari abantu ba imbaraga zo gukora ikintu runaka n'ese uziko like iyo nza ko ndi Aisha diye she so smart ndamya ko nabo nari kuba ngeza ngeza ariko the more bari kumbwira ngo Shadi haruri maze at least ungunsigaye tsigaye numva ko nshaka kuvuga icyo cyo kinyarwanda kuko ni urwo rurimi rwawe yes akikindi yes ariko ngomba kukiga you know bari kumpa imbaraga zo kukiga so iyo nza kuba nkizi nago ari kumbwira ngo nago ari kufite icyo kintu runaka so umuntu wese ukubwira ati ari gukora iki ngomba kubereka ikintu ndi gukora kamera so abo bantu nubwo abantu babakritika ngo urumva abahaters nibo bafana babe ba mbere so njye nibo nkigira ko cyane you know abafana banjye bariya bankunda bama courage bama kugumundiwe bamfata ku rutugu ariko bariya banzi batuma nkora cyane yes batuma nkora cyane kugira ngo nabo babe babanzi bamfata ku rutugu yes ugitangira tuvuga kuri iyi kontra wasinye cyashya wavuze uti hari unatekereza yuko ibyo nkora ari uburaya kuri social media Shadiba bari mu kazi ariko abandi kwirirwa bajajinga aho ngaho ku ruhande sibyo kuki ubundi abantu bafata Shadiba nk'umukobwa w'indaya niya myumvire mibi cause barashaka wa muntu wicara imbere ya computer barashaka wa muntu uririmba barashaka wa muntu ukina filme you know bakumva ko ariko kazi nyine kataye niwumve ko hari izindi mpano ziri kuza hari izindi mpano ziri kuvuka no one ntago nta muntu mu munyarwanda rero uzi ko ibintu bya social media bishobora kugeza umuntu ahantu kure bose even if apana abantu basanzwe n'abandi bakora mu ma office ntago ari bumva ko bashobora kunye kumucaka njyewe bati ngwino dukora akazi dufashe ibi bintu urumva iryo shema babandi bavuga ati uriya ninda uriya afite reputation mbi ariko na ariko biragusinyisha biri ubu ngubu ibintu biri kunyereka ko nakora akazi ntagarubura ni akazi yes ni akazi kinjiza iyo uciwe intege muri ubwo buryo kandi ubona kontra nk'izi ngizi ziboneka muri wowe ufata uwo mwanzuro uciwe intege ariko abantu abakire barimo ku approaching bati ngwino dukore nse nimba uri kubona kontra n'abantu bari kuguca intege urumva wahitamiye iki urumva ibyo abantu bavuga cyangwa urajya gusinya kontra of course ugomba ku you don't have to give up ku kintu cyose ushaka urumva umuntu wese uguca intege se uzi ikintu ushaka urumva uzumvira nde as long as ufite focus yawe urumva umuntu wese uzakubwira ikintu nta kintu gishobora kuku like gishobora kukukomeretsa gishobora guguca intege ufite iyo focus ushaka muri wowe ese Shadi wowe wigeze utekereza yuko bizigera bigenda gutya ikigo nk'iki ngiki kikaguhamagara kiti ngize miliyoni 54 ku meza dusinye utubere mu brand ambassador wigeze utekereza ko bizabaho ujye ugera dream mu buzima bwawe ujye ugira inzozi ziri big nahoze ngira inzozi ziri big zimeze gute inzozi ziri big ko ibintu nk'ibi bizaba binarenze ni bibi ngibi n'ibito biracyari kuza so njye ngira inzozi ako ziri big ntabwo nigeze mvuga ngo narabyigiye sibyo ako nzi ko naruse kandi nkarota ibintu biri big ariko rero kurota bikaba useless nabyo ntabwo ari sawa so rero ibi ni ibintu binyereka ko ngomba gukomeza kurota birushijeho so I dream big yeah Shadi ni ryari mu buzima bwawe wageze ukumva ucitse intege yego umuntu ari fightingira ku giti cye ugasenga ukagira gute ariko hari igihe kigera umuntu akumva arananiwe bitewe na situation runaka mu buzima bwawe ni hehe wageze ukavuga uti ndumva naniwe wenda nyuma ukaza guhaguruka ukongera ugakomeza urugendo so iyo unaniwe ukongera ugakomeza urugendo ntabwo uba unaniwe come tell uraduha wenda urugero rw'uko byakugendekeye kuri wowe
kunanirwa umuntu arananirwa pakuru umuntu ako yewe ikintu believe ikintu cha hari ikintu cha hari nyota mfite wena I'm hungry mfite inzara ikintu runaka so numara watse ikintu cyose nzumva ko numva ko naniwe yes nzananirwa nduhuke then njuke nongere ngende tu yes so nago navuga ngo narumvise ngo nananiwe I give up bitewe na ngo ikintu igiye runaka umwaka runaka icyumweru runaka n'umunsi runaka nanirwa amasaha 24 ayo masaha 24 ugomba kuryama amasaha 4 yo kuruhuka niko bigenda kuri wowe yes uryama nane ni menshi ubukora iki mu kindi gihe gisigaye swati manekereje ibyo ngomba gukora mu gitondo or ibyo nzakura igihe nzumva ko igihe runaka ibintu runaka byananiranye iyindi plan B muri make njye mba ko mfite na plan B you know so utiringa ibi byanze nahita so kuryama kwanjye n'amasaha make kuryama amasaha n'amasaha mfite yo kuryama so kubera icyo hasoringa cyane rero kuki ayo masaha menshi ni kubera ko mfite inzara n'inyota y'ikintu ngomba kugeraho kandi nago ngomba kuryama you know abantu bafite kuryama n'abanebwe hano hanze rero numva bavuga ngo umukobwa ngo diplome hambere niko bavuga ngo diplome ni umugabo ngo umukobwa ukoreye amafaranga menshi aho ngo baramutinya wowe ntabwo ugira ikibazo cyangwa ubwoba bw'uko abasore bazagutinya niba hari amafaranga menshi mfite inzara n'inyota nta mugabo mfitemo na izo ntago ari plan zanjye muri plan zawe nta mugabo urimo no nteganya gushaka undi ubu ni imana izabe yamunyoreje ariko muri plan zanjye nta mugabo urimo mu nyota mu nyota mfite mu nzara mfite no mu nzozi urota n'ibyo ntabwo nigeze ndota umugabo sinigeze ngira inzara y'umugabo so muri ibyo byose ndumva iyo diplome nimba ari umugabo ntabwo ari njyewe ntabwo ari shadi none se shadi mu byo upanga ntubutekereza ko igihe runaka kizagera umaze kugera ku ngingo runaka zitandukanye mu buzima bwawe ugatekereza kongera gushinga urugo erega n'umuntu arushinga ariko nakubwiye bitewe runaka bitewe n'imana imana nimunzanira of course nzarushinga n'ubu ngubu shwi capable ariko muri plan zanjye ntabwo ibyo birimo ariko nibiza ubwo nzaba nzi ko nk'uko ibi ngibi biza yega ni ibintu mba na planinze ariko imana ikavuga ati ok bibaye imana so umugabo naza na ubwo n'imana izaba yamuzanye ariko mu ngiye focus yanjye ntabwo ndi gufocusinga ku mugabo focus ni ubuzima bwawe n'abana bawe yes ubwo nk'igihe wenda nyagasana azamuzana nibyo uvuze nabivuze isengesho rikiri imbere mu buzima bwawe ni byiza nk'umugabo utekereza wazajyana n'amarangamutima ya shadibu nuko witekereza mu buzima buri imbere numeze ati n'ufite ibiki n'uwujuje ibiki actually deja azaba aje ku azaba donc ahubwo we azaba azanye iki kuko kuzuza byo kuzuza nimba ari umugabo azaba byujuje no ahubwo azaza azamarira iki azazana iki nicyo kibazo muri iki gihe hanze angahe impamvu bikubajije abakobwa umuntu asigaye ababaza ati ni umugabo wifuza n'umeze ate wera ati ufite ikofi ufite ABCD n'iki byose njye ntabwo nshaka wowe nta kofi urebaho oya ahubwo ashobora kunyereka ahantu yakuye iyo kofi nanjye nkayishakisha ntabwo nshaka umuntu unyereka ngo unzanire ifi kuri table nshaka uburyo yayirobyemo nawe ukajya uyirobera inyirobera nicyo kintu agomba kunzanira muri iki nicyo kintu nshonje ariko kumbwira ngo ufite amafaranga nyereka uburyo wayakoreyemo nanjye nyabonemo duhuze yes shadi hari abantu benshi rero babona umukobwa mwiza nka gutya kuri social media benshi niho bakubona ugasanga kugufata imyanzuro ni ukwa buri wese ariho burimo abavuga ati shadi buriya aya mafaranga yahabwa n'abagabo shadi aya mafaranga yahabwa na runaka ujya ubibona nawe wanabivuzeho dutangira kuki ubundi iyo myumvire ibaho ku mukobwa nkawe nk'iyo ni imyumvire yabo kandi nta n'ikintu nabihinduraho
As long as reka nge mba mu buzima bwanje sawa ubwo nge nshobora kubabaza ati kuki baba mu buzima bwanje bundi why kuki batari mu buzima bwawe nge ndumuntu ndumubyeyi ndi gukora ubuzima bwanje n'abana banje ndi kwiyubaka urumva ibyo nakora byose ntabwo bibareba cyo nicyo kintu cy'ambere so ngomba kubabaza ati kuki baba mu buzima bwanje kuki biyumvira ubuzima bwanje kuki batekereza ubuzima bwanjye apana ubwawe bagomba gutekereza ubuzima bwawe kuko nabo bafite ubwawe ya ibindi ntabwo bibareba ni ibyanjye bindeba byo nakora ibyari byo byose Shadi mu minsi yashize hari n'umunyamakuru wabikubajije muri press conference avuga ko kuko n'imbyare bijyanye wa mugani yabikubajije igihe kidakwiye warimo ugaragaza amasezerano nageranye na kiriya kigo hanyuma bo bati bagarura andi makuru ari ku ruhande ariko umukobwa araderanja anamamaza ese block uyikundira iki reka noneho tunayitwikira ukundira iki block uzi block se man block ni inzoga ishimishije like surana like irashimisha kandi ikindi ni block urabona hari ayandi mayoga njya numva ngo atira hangover ukabyuka ubikakunara kujya mu kazi wasaze ufite ngo za hangover no block ntabwo itira hangover Broke na gusindi igusindisha ngo utubwenge cya bintu ngo abantu kerekane gutya ejo ariko bakabona ntugahishe nanjye nkunda kukarebereka karanshimisha so broke na kari cya kintu uvuga ngo wa black ins out wa butaye ubwenge wabyutse ngo ngo wagize hangover no nakaba keza you know like broke yo ba ejo hejuru Bruce Melody yavuga block cyakoze umuntu wabahaye idi yari yabarebye kabisa reka mpite nkubaza kuri Bruce Melody reka ibindi nabishyize ku ruhande ibyo nari kukubaze ndaje mbikubaza mu kanya Bruce Melody mubona uti umwakira gute urebye muri iyi industry y'umuziki abamo uramuzi neza ndabizi neza ko mukorana umva aratwika aratwika yuhu aratwika yuhu aratwika Yuhu! Aratwika cyane Bruce Melody rero ni umusaza wanjye n'umuvandimwe n'umushuti wanjye ni inshuti yanjye cyane umukundi iki cyihariye mu bijyanye wenda n'ubuzima mubamo bw'abahanzi ikintu mukundira ni uko ari sympathique ni sympathique ni umuntu uganira ni umuntu usetsa and ari amafaranga ntubyibagire ubwo uri kubyongera ariko nge ndi kukubwira ibyo nzi buri muntu wese reka bazi gushaka reka kigoryi nicyo kitazi ariko buri muntu wese abafite tagiti yiwe ibyo ni ibintu personal yiwe ariko nge ndi kukubwira ikintu kishimisha cyangwa ukuntu mubona yes iyo turi kumwe so n'umuntu like uri fine like arasetsa ntabwo ushobora kugira irungu ntabwo ushobora kuboringa uri kumwe na melodi agira utuntu tw'udusitori tw'udujoke nibyo ngibyo indirimbo ye ukunda yihariye ni iyihe cyangwa muri iyi minsi iyo uri kwa kundi uri sinapinga iyo ushobora gukoresha indirimbo ye nkunda ni samoya samoya eee samoya ukunda samoya iyo ntiyavuzweho rumwe nkuko na melodi nawe ejo tuganira yambwiye ati nanjye simvugwaho rumwe Samoya ntiyavuzweho rumwe bati Bruce Melody aririmba ibishego nawe iyo yumvise ubumvamo ibishego cyangwa shangiye ntabwo ari ibyo bintu numvishe nuko numvaga njye nkunda sinzi numvaga bisona neza mu matwi yanjye the way yaririmbaga na bazi we njye nambwiye ati siko ntabwo nari nzi ko ari wowe before like you know ukuntu yahinduye ijwi ni umuhanga ari ukuntu ahindura amajwi n'iriya ngo ubushyuhe yahinduye ijwi ahindura amajwi ukuntu so Samoya yayiririmbye n'ikibazo ukuntu iba sexy byari sexy so ibyo bintu by'ibishego njye ntabwo wowe ntabyo wumvamo ntabwo numvaga ko ari indirimbo isona neza umuntu yinjoyinga ahari melodi haba hari Shadi mu bijyanye no kwamamaza sinzi impamvu kuki wowe na melodi akenshi usanga muri iyi minsi ufashe iyi diri agashyiramo Shadi melodi aba ari aho hafi
kubera iki abantu babatekereza cyane muri muri diri zo kwamamaza ugasanga muri kumwe mwembe turabatwitse Babyumvise ni gutyo bimeze hari aka video kakwikeza gutrendinga kuri social media uvuga ngo abahungu b'inzobe urakiyuka birirwana kakoko bo bagaragara nkaho ari imbwa ngo twari udusore ariko nje bose noneho bagafata ifoto ya Medi bagahita bayishyira ku kiyapfu Medi ntabwo ari inzobe bajya No, icyo nzi cyo nuko abahungu b'inzobe. Unatwikira broke ariko banayibona. Banayibone yerekane bayi bagomba. Abahungu b'inzobe akenshi bari bariyumva.
On va quoi dire les mignons. Alors comme quoi ça gomme like Cindy, bari on va chercher. Bah quand I don't know, Cindy vous voulez n'avoir comme, allez qu'on a gomme vous êtes quatre là bagabo na. Quoi je ne je veux pas vous chercher bagabo. Inzone. Kubera iki byabaye ikibazo rero ravuze ati ngiye mbabona dusore twinzoba ari utubwa. No, nagara utubwa nawe uri kukabya. Ntabwo ari ukubatuka, nkeka ko yivuze ngo uriya muntu. Erega ni cyamezi baziri hanze. Cyamezi baziri hanze. Simungende nagara ari ngenyenye no bivuga no hanze biravugwa. So, nge umugabo ari wese ndamwubaha nk'umugabo yaba ari inzobe nago ndi umurasiste. Sibyo, ariko ahunga kenshi binzobe barimba cyane barimba bazi uko ari beza nyine ba voilà ya sinzi kibazo cyari ariko hari kibazo bagahita bibaza bati se kuki yakundanye na Medi Sare no Medi ni Meti ya ni Meti no mu Meti no mwarabu vanze n'umunyarwanda mwana byaranye abana beza waranabivuze ya bana mu kiganiro twagiranye ubushize umuvugaho na nyina ngo ni clearing arano batekere hari ibintu bavuze uvuga uti Medi nyine yarantaye ntabwo ari ngiye wamutaye abantu babyeterprese ukundi batekereza uko nyine oya ni gihe kigeze nyine umva ni gihe kiba cyageze ariko ntabwo ari ukuvuga kuna kubera ko n'ubundi tuba turi kumwe tuba turi kumwe cyane rwose ya no mu kazi umujama wanjye akazi akanyanamo akamujyanamo ibyo agezeho ndabyishimira ibyo ngezeho akabyishimira tufatanya abana turafatanya kwa hari akantu abanyarwanda bajya bavuga mu mugani ngo aho yaciye bla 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 voilà bijya bigaruka ukumva ukumbuye Medi ku buryo ça dit Non, njyewe rero ukuntu meze nikundira muziki nyarwanda ugeze hano kure kandi mba numva buri muntu wese like nshobora kumva indirimbo ze ntabwo nshobora gutoranya umpa ikibazo gikomeye pe umwe nta n'umwe like bose mani basiga batwika for real basiga batwika ubungubu nsigaye nkunda umuziki nyarwanda like ya usiga nkorera sana cyane bose ewan bose ahubwo bakomereze nyarwanda rero shadi ninde wagizeho crush muri baba ni benshi crush nanu nanu nigiro nta muntu ndagiraho crush mu bahanzi nanu no shadi turagenda tugana ku musozo ndabibona urashonje kandi ibiryo byawe bateye walai bila tugana ku musozo shadi ninde muntu w'ikitegererezo kuri wowe mu buzima bwawe kwabona umuntu agira umuntu w'ikitegererezo wa muntu umuntu areberaho wa muntu ni benshi benshi kubavuga biragoye kubavuga ko bisigaye biba like buri muntu wese asigaye anzani ibyo nshaka like kugera aho ariko nkabona ubundi ntabwo ari ibintu byoroshye guhita mbivuga ariko aho ngeze
ahongeze ntabwo ndavuga ko ari ibintu bibi you know ari ibintu bibi nange nshobora kwigezaho nshaka donc nta muntu ufite wihariye ureberaho hari abakobwa benshi basigaye bavuga ko ngo shadi ari urakire shadi urakire rwose kandi uzakira twese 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 nta bado benshi wabonye ko hari abakobwa basigaye baza kuri social media bashya ugasanga shadibu ni role model wowe nta muntu ufite donc uzise kubera ko bitewe n'akazi ndimo nta muntu wigeze ukanyereka before you know ngo mukurikire ngo mvuge ati uyu yari umu influencer yageze ku kintu runaka so ni ikintu ndi kukera ahubwo ngomba gukora cyane kugira ngo babandi bajye bavuga ati I just want to be Shadi. Look at her. Now she's a millionaire. Kubera yuko 50 na zingahe ni miliyoni. Not yet. Shadi, miliyoni 50 na nyese ni nkeya, ni nyinshi. Gusa bavuze ngo turacyari dukeya. Ukomesha kanaga ariko nakushaka ikubumeza gute. Nago ntabwo ndabigeraho so I need to work hard more. Eh ariko ni sawa. Yes. Kugira intego kandi ukazikurikira. Cyane rwose. Shadi mu bakobwa baba kuri social media mu Rwanda. Hari Shadi niwe wa mbere giye nkurikije nyina ba followers aricyo ndereyeho. Wowe ku giti cyawe. Inde ushobora kuvuga uti salute umuntu akora do. Akora ibintu byiza, arakurikirwa cyane, nange ndamucekinga cyane. Ninde wihariye kuri social media mu bakobwa? Kuri social media? Yeah. Wa wundi nawe ubwo uvuga uti umuntu nawe aratwika. Ku giti cyawe nyine kuri Shadibu. Njyewe model wanjye ni Rihanna. Bitewe n'ahantu yavuye akagira and then akaba yararitse ibyo arimo and then akaba acuruza ibindi bimwinjiriza. Oh. It's amazing. Yeah. Naho abandi bose ndabemera ndabacekinga. Ya ariko hari umuntu waranyeretse ikintu runaka cyo gushaka ikintu then nyuma yabyo then uka inukaba mu miliyoni yawe whatever ibyo ushaka ni Rihanna ya ni Rihanna abakobwa benshi nsigaye mbona baramugize role model ushobora kuba mufite ibanga n'abanga ni ukubera ko nyine nawe baramutukaga ngo urumva niyubaha no umukobwa wangiritse umukiva voilà et puis ubu ngubu nyine ahanageze buri muntu wese avuga ati reba Rihanna you know asiga ari success ari n'umuntu uri success uri successful yeah uri n'umuntu uri successful so ni ishema ndagayigeze kubona ashaka ko wenda umuntu twa Kate yigeze kugukubita bavuga muri kese y'abakobwa yakubise ariko nsigaye mbona muvugana donc mu by'ukuri yaraje aragukubita aragufata byagenze gute mwiyunze gute ibyo ni ibihuha byakubise undi muntu utari njyewe no ibyo ni ibihuha Kate ni umujamonte wanjye narandikaga icyo gihe simbizi ubwo mwibeshye ku izina ry'umuntu ntabwo ari njyewe ya ntabwo yari njye ubwo nyine abantu bose bahita bumva ko ari Shadi se pa mo ariko byanavuzwe ko mwiyunze kandi musigaye wa mugani muvuga biyunze se gute Kate ntabwo turi Jean y'abantu bari proche cyane ariko ntabwo bivuze ko turi inshuti you know turavugana iyo bibaye biri ngombwa you know turavugana parfois turasurana akunda abana banjye akorana n'umugabo wanjye ama ex atume na ibanga Shadi bu makes donc arumutse basigaye kosigaye ukora na ke makes wa barakorana kubera bitewe nyine muramuzi ko akazi akoramo so nta kibazo twagirana na Kate ese nyuma ya media hari umuntu ugeze mwukunda na Shadi ego ko umwese wakundanye n'abanga nyuma ya media nakundanye n'abantu babiri nyuma ya media ubu ngubu hari uhari cyangwa no oh
Shadi message yawe rero ku bafana bawe ku bantu bagukunda byumwe hariko harakabazo Bruce Melody yabajeje turi mu kiganiro abaza ati kubera iki mukunda Shadi du ashaka mutobanurire kubera iki mu following cyane ngiye ni mu following eh byari bragari message yawe ku bafana ku bantu bagukunda message ku bantu bankunda nuko nange mbakunda shananye ndabakunda cyane ni byishimo kuri nge urazi nyine muto naho nahoraga ngira inzozi zo ku zo kumenyekana mu buryo runaka nazi rwari abanjye kumenyekana ariko utaza mu bizane eh ariko nyine nukubera abafana you know ibi byose bikesha kubera abo so nange ndabakunda cyane kandi hari n'abantu mbona banyandikira ati ibintu wabigezeho gute nuko nigeze ncika intege kandi nkaba passion mu buzima bwanjye kandi nkaba nzi icyo nshaka nabo rero bagira icyo bashaka kandi bagakunda n'Imana cyane kubera ko njye ndi hano kubera Imana byose migezeho kubera Imana kandi migezeho kubera ko nzi kubana n'abantu no kugira umutima so namwe mukomezanye uwo mutima wo kunkunda no kunshyigikira no kumfata ukuboko murakoze yego Shadi Bu akabazo ka nyuma ni isomo ry'ubuzima ku bajene barimo bakureba by'umwihariko Shadi waje gusanga ubuzima ari iki ubuzima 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 ni ishuri ni ryo shuri but never give up kakomeza ugasibira but ushaka ikintu ushaka diplome uyigeraho so ishuri ni ubuzima yego yeah reka dushimire Shadi Bu ku kiganiro tujyanye nawe dushimire abantu ba reka block kiyonga cya mbere mu Rwanda Shadi Bu ni brand ambassador wacyo n'ibindi bitandukanye bizanwa n'iyi company yamuhaye akazi tumushimira nayo by'umwihariko ko yemeye kutuganiriza namwe murakoze sana bonne chance ubuzima merci beaucoup kugendekera neza namwe amahirwe masa